yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye ndabasoje mwese abakunzi ba Hot 250 TV mwese mukunda ibiganiro bitandukanye tubagezaho abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda mwese mbifurije ibihe byiza cyane maze imyaka twavuga ko ari ine Hot 250 TV ukora ibiganiro bitandukanye cyane cyane twibanda ku biganiro byo guteka umuntu rero uvuga uti se bimeze bite kwa Hot 250 TV aho uyu munsi turi kwishimira ko tujuje abantu 300,000 ni ibintu byo kwishimirwa cyane kuko kugira aba subscribers 300,000 bisobanuye ikintu kinini cyane ku buzima bwa muntu bisobanuye ikintu kinini cyane kandi no ku bantu bareba ibiganiro byacu kuko twahereye ku muntu umwe iyo biba amahirwe nkamenya uwo muntu wakoze subscribe bwa mbere ubundi yari guhabwa igihembo aho uyu munsi twujuje 300,000 twahereye ku muntu umwe tugeza ku bantu 10 ba bantu 20 bagera ku bantu 50 babijana aho twahawe na Silver Award YouTube ikadutekerezwa vuga ati abantu bujuje 100,000 turaba Silver Award igaragaza ko hari nibura itafari bashyizeho mu kubaka cyangwa se mu kwigisha kuko ni shene yigisha nabo rero turabashimira twavuye ku bantu 100,000 tugera ku bantu 110 150 tugera ku bantu 200 none uyu munsi twageze ku bantu 300,000 n'umuntu wakoze subscribe ari umuntu wa 300,000 ndagushimiye cyane nawe twanyuze rero mu rugendo twavuga ko ntabwo imaze imyaka myinshi ariko no rugendo twahuriyemo n'ibintu byinshi bitandukanye iyi shene Hot 250 TV yashinzwe mu kwa kane n'ubundi hari tariki enye 2016 nabirebye ugiye muri information za Hot 250 TV wahita nabibona ko ari mu kwa kane ku tariki enye 2016 ariko iyo shene nyifungura ntabwo nari mfite iyo ntego yo kuvuga ngo nzayikoraho ibiganiro bitandukanye zajya nyikorera buri munsi nayifunguye nkuko wafungura Facebook nkuko wafungura indi social media ukagiye upostinga nyine byo kwiyamiza ntabwo nari nzi ko rero bizagera kuri uru rwego nanjye ndiko hanyuma rero 2016 icyo gihe nakoreraga kuri TV 10 Radio 10 abantu batanzi wendi izina Isabelle Dusengimana wigeze uryumva mu bitangazamakuru nabanje gukorera kuri Sarus kuva muri 2013-2014 niga muri kaminuza ndangiza kaminuza njya gukorera I Kigali kuri radio na TV 10 ni naho nafunguriye rero iyo shene mu biganiro nakoraga ibiganiro bitandukanye ariko nkanakora amakuru bimwe rero mu byo nakoraga nakundaga cyane ibijyanye no guteka ngira n'amahirwe ubuyobozi uwo mu cyo kiganiro cyacaga kuri TV 10 ari naho najyaga mfata utu video nkadushyira kuri iyo shene navuga nti nange reka nsangize abantu bo kuri YouTube ibiganiro bitandukanye byo guteka naba nagiye gukora ikiganiro nkabishyiraho abantu twatangiranye giraga ibyo biganiro murabizi byanye no guteka nasuraga abantu batandukanye mu bikoni bitandukanye nkajya mbishyiraho nyene nkabona birarebwe nkishima ariko ntazi ngo bizabyara ikintu kinini TFN nayikoreyeho kugeza 2019 ari nabwo amasezerano twagiranaga yararangiye nkomeza mu buzima busanzwe muri uwo mwaka nagiriwe n'amahirwe nubaka urugo ngira umugabo ngira abana igihe nari mfite umwana umwe muri 2020 yego nibwo Shangazi Emma Claudine muramunsi Emma Claudine ntirenganya uzwi ku izina rya Shangazi anafite channel kuri YouTube ya Shangazi Emma Claudine umuntu ubishoboye yasura iyo channel iriho ibiganiro bijyanye n'imyororokere ibiganiro bijyanye n'umuryango nibwo yampamagaye atari ko n'ubusanzwe yari inshuti yanjye haba mu buzima twagiye tunyuramo bw'itangazamakuru no kuba nawe yaranyuze ngero tugahurira muri groupe zitandukanye yarampamagaye yambwira ati Isabelle ya shene yawe ko utayibyaza umusaruro nise gute uziko buriya iriya shene yagakwiriye kuba iri kuguha igikoma muri iyo minsi avugisha nari mfite umwana mutoya nari maze igihe mbyaye uziko yagakwiriye kuba iri kuguha igikoma kuko ntabwo urumva ntabwo nakoraga kuri TV 10
nari ndi mu rugo ndi mu gihe cyo konsa no kwita ku mwana nari mfite uruhinja kandi ntabwo wakwiye kuba wicaye nubwo utari gukorera kuri radio ariko wagakwiriye kuba wicaye wagakwiriye kuba ari gukoresha irya shenda nk'aho uri mu rugo kaguha igikoma numva ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva nyine ndamwikiriza nk'inshuti nabwira nti yego ati se nzabigenza gute sinzagusobanurira rwose yarabimbwiye gutyo nditoriza sinanamwibutsa ngo mubwire ngo nsobanurira we noneho nk'umuntu wantekerejeho cyane akajya ahora nonambaza mwese ufite umwanya byari ngo mbigusobanurireho yaminsobanurira uburyo ngomba kuyifungura ikamonetize nkumva simbyumva umunsi umwe nibwo yafashe akanya azaho nari ntuye aza konsura ariko noneho nicyo kintu kimuzanye cyo kuvuga ngo cano yanjye we yarabibonaga uburyo igenda irebwa biyuze uburyo igenda irebwa akabona ko yagakwiriye kuba iri monetize wamonetize ni uburyo usaba ko YouTube izajya noneho yamamaza muri video zawe ukora ukagira amafaranga winjiza yaransuye mu rugo antekererezaho ko YouTube ikora akoresheje rwose na mashine ye amfungurira uburyo atangira prosesi yo kumonetiza arambwira ati wowe warabyujuje amasaha yasabwa warayujuje views urazifite abasubscribers basabwa urabujuje reka rero dutangire prosesi yo gusaba monetization arabifungura arambwira ati tegereza ntagara uyu munsi bita bikwemerera uti bishobora no gufata ukwezi kandi koko baranabyanditse muri email baduhaye ko ni process ifata ishobora gufata nk'igihe cy'ukwezi kugira ngo bakwemerere ko chaîne yawe ibaye monetize cyangwa se baguhakanire yaratashye ndategereza nkabona nta mpinduka n'ubundi ziriho kuri email fumbuye gato kuri chaîne nibwo nahise mbona ko yabaye on monetization yakunze ndamubwira ya bintu byakunze station tangira ukora ibiganiro ngo video zawe bagiye kujya basamamazamo hose bazamamazamo gute tuzajya ubibona kandi koko n'uwundi video nakoze ya mbere hashize imyaka ine nyikoze bivuze ko nayikoze muri 2020 yo guteka amandazi ndaza kuyongera nyishyireho muraza kuyibona titiri ivuga ngo urayarya ukirya iminwa twige guteka amandazi nayikoze hashize imyaka ine iyo video nayishyizeho irarebwa noneho na za video wambwira ko bazajya bamazamo ntangira kuzibona icyo gihe Google Ads zari zikiza muri video ngira ngo murabizi hari ukuntu umuntu akinaga video nk'uko nguko uri kuriya video hakahita hacamo agapibilisiti akavuga ibindi bintu kamara amasegonda kamara umunota biterwa n'iyo ariyo ntangira kujya mbibonamo ni ibintu byabaga bishimishije umuntu washyiragaho video nyine nshaka kwishimisha n'ibyo byose noneho kubona ndi kubonamo izo advert biranezeza biranshimisha hanyuma ubwo iyo video ya mbere narayikoze ndituriza none akajya ahamagara none si zadiye kuba akoze video imwe ntukore n'izindi uganiste noneho ndakora iyihera noneho nkajya nsubiza ubwenge inyuma nkareba bimwe mu biganiro nagiye nkora byo guteka n'ibyo nzi nibuka ko nzi gukora amasambusa ibiraha amasambusa arimo ibirayi icyo gihe nkora iyo video niyo ya kabiri nakoze sambusa z'ibiraha ubwo ndi kuvuga kuri video zo guteka kuko nanyuzagamo na video z'ubuzima senda isa ku cy'urusenda uryo kumva rurakuriye akamaro kabyo nkavuga ibintu byaye n'ubuzima yes ibyo ngibyo rero ntabwo byandi kubigaruka cyane ndavuga ku byo guteka kuko hot 250 ikenezwa cyane n'ikijyanye no guteka video ya kabiri y'amasambusa y'ibiraha nayo ndayikora kuko nayo iragenze neza noneho anyereka uburyo nzajya ndeba ngo video yanjye yinjije gute ntabireba nkabona haje amadolari yampaye noneho ndakize rero nkabona haje amadolari none se amadolari ndi kubona ho iyo azabikozwa gute ati nzabikwereka uburyo azabikozwa ansobanurira uburyo bwa adisensi n'ibi byose urumva ujya guhembwa bwa mbere twaje turi mu bihe bya covid ngira ngo ntabwo byari kunyorohera kubona adisensi ako kanya ku bantu babizi adisensi iyo usabye ya pini yabo hari igihe bifata igihe rero mu gihe cya corona hari ibintu ntabwo byagendaga neza ambwira ati rero ushobora kuzatinda ndi kumva hari ubundi buryo nagufashamo ukajya uhemberwa kuri adisensi yanjye ibyo bintu byabayeho shangazemo korodine yarabikoze
ahuza chano yanjye na AdSense yiwe ya amadorari najyaga mbona nyabona gutya kuri machine akajyagiwe uko ibayampaye kose uko yabangana kose akayafata akayanyoherereza numfashe tumushimiremo Claudine yarakoze cyane ubwo muri make rero nuko nguko Hot 250 yakoze umwana amaze kugeza igihe cyo kuba yatangira kurya nahise nongera mbona akazi kuri Vision Radio kuri ubu ngubu nkeka ko ariyo yabaye Power FM urayizi ukorera hano Kacyiru ndakora ariko nkakora igihe gitoya bitewe na n'uburyo n'imiterere ya COVID tugiye hari muri COVID hari rero uburyo wabonaga kujya ku kazi kuvayo byabaga bigoye cyane nkabona ntabwo ndi guhuza niyo ntuza twaye turimo ndasezera Division FM ndasezera avuga nifite she reka ngende nyikoreshe ubwo rero mbere na mbere nshimiye Emma Claudine za kabiri nkashimira umutware wanjye yashimira cyane umutware wanjye kuko ibi byose kubigeraho ntabwo byari gukunda atanshi Yes, nago byari gukunda atakirikije. Uko Shane yatangiye yitwaga amazina yanjye, Isabelle Dusengimana. Yamfashije kuyihindurira izina. Turicara tubiganiraho ese tuhite ngo iki? Ese tuhite ngo iki? Noneho iyi 250 ubundi ni code y'u Rwanda. Ntavuga ni se twayise Hot Rwanda. Hoti Rwanda nyine hoti kubera ko harimo ikintu cyo guteka igikoni ipanu ishyushye muzayibona kuri logo yacu ariho ipanu ya kumuriro nyine hoti ariko noneho ikiraho nakantu ka Rwanda Hoti Rwanda cyoya Hoti Rwanda cya habiri rusange ushaka akantu kari iniki yongeraho 250 ati buriya 250 ni kode y'u Rwanda n'umuntu yibonye abona ko ari ibintu byo mu Rwanda sosi ko ari byo iyi logo mubona iyi ngiyi yubatse gutya irimo ya panu iriho umuriro igaragaza wa muntu utetse urabizi ko mu gikoni hari igihe umuntu ateka yawe icyo umuriro ukazamuka iki ni igikoni muri rusange hanyuma hakaza ya 250 Rwanda iteruwe cyangwa se ifashwe mu biganza na TV kaba iri muri televiziyo n'ubundi ni TV yo mu Rwanda hakazaho umuryango Nelisi n'umuhungu wanjye w'imfura niwe uvuga ngo dore papa dore mama dore Nelisi kandi koko nibyo twabitangiye n'ubundi ari papa ari mama depega tuyamujya mumubona mu biganiro bitandukanye nawe ari mu bantu nshimira bagiye bamakuraje kuko hari igihe ajya avuka nonese mama turateka iki umureto w'abanyakoreya ati nanjye noneho ndaza muri video ntabwo ngo ndakumugaragazamo cyane kuko ntabwo nzi ngo azakura akunda guteka niyo mpamvu njya muzanamo buhoro noneho uyu ni umuryango iyi logo uburyo ikoze mubonyemo igikoni mubonyemo umuryango na Rwanda hari ibintu hari imyumvire abantu bagenda bagira ngo ibintu byiza bitetswe tubiririye muri hoteli ibintu byiza bitetswe tubiririye mu kabari ibintu byiza bitetswe tubiririye muri restaurant ntabwo ari byo iyi logo isobanuye ko mu rugo mu muryango ushobora guteka mugateka ibiryo biryoshye kandi byuzuye intungamubiri ndetse bifite n'akamaro ku buzima bwanyu iyi niyo logo rero kuri ubu ngo bihari aho 250 ariko ntabwo ariyo ntabwo ariyo twahereyeho twahereye kuri logo muraza kureba mu biganiro nko mu myaka itatu ishize cyangwa ine hari logo iriho umuriro noneho
iyi Hot 250 yanditse mu muriro iyi logo ni umugabo wayikoze iyo ngiyo ya yabanje umugabo wayikoze fatanyije nawe uburyo tu designinga dushyiremo akantu kameze gutya dushyireho umuriro twandikemo Hot 250 arayikora na wundi muntu asabye ubufasha na wundi muntu agishije inama arayikora ndi kumwe nawe turayikontima turayikoresha kandi mwabonaga ko nayo ari nziza ndamushimira cyane rero ko yagiye amba hafi ibiganiro mubona byo mu myaka 2019 2020 2021 ibyo biganiro byose ndagira ngo mumenyeshe ko ari we wabishotingaga niwafataga amashusho y'ibyo biganiro yafataga amashusho y'ibyo biganiro akayatunganya akoresheje telefone uyu munsi kwino ukore iyi video akajya mpa na mayide na wasi guteka mujya mumubona mu biganiro byacu akajya mpa mayide ariko se uyu munsi wakoze iyi video ko mbona ishobora kuba hari ikintu yamarira abantu mayikora kandi ko nkabona murayireba ikanizuza cyane n'umva biranshimishije ibi nashimira umugabo wanjye ni byinshi cyane urumva izo video zose yari shootingaga akoresheje telefone akabikorera mu rugo akagiye editinga yarangiza akanaprodinga video mu kazi rero nimufashe rwose tumushimire amakuru ni uwo gushimirwa cyane hari ahantu byageze pe mumva ncitse intege wati tufite mumva ngiye kuyisezerera sinzongera no kugaruka gukora ibiganiro kuri YouTube amakomantere umunsi umwe nakora video ngo yego ko none ngo ndebe bungana nk'ikigurube ngo wagira ngo ntuti uryo udatekereza nkabibwira umugabo ati noneho mbega comment wati bantu se ariko se ntabwo uzi kuri buri social media nonese umuntu wagututse yitwa nde ntasanga koko nta zina ryeriwe sinzi umuntu wanduye nonese umuntu wagututse yarakuze nonese umuntu wagututse yarakutunze ntibyihorere ntinuzongere no kuzisubiza nge nzajya nzisubiriza hari ahantu muzajya mubona yagiye akenshi ntabwo ari njye wabaga uri gusubiza niwe wajyaga zisubiza kugira ngo nirinde icyo kintu cyo kuba abantu bari kuvuga Isabel ibyo ni ibiki none wakoze uyu munsi byabeshye ibyo bintu urya rwose ni umwanda akambwira ati wice kinege ibi ngibi ntabwo byahora ahubwo kigaragara ni uko tugiye noneho gukora kuko iyo abantu batangiye none se bakuvuga udakora iyo abantu batangiye kukuvuga nyine nuko uba ukora komeza ukore rero comment wizitaho we noneho hari uko ntajyaga ntanga yabona iri bumbabaze akahita yikuraho narayibona ndamushimira cyane rero ko yamfashije kudacika intege akampa kuhaje noneho bijyana ahantu arambwira ati rero urabona ko Hot 250 yakoze gukora video imwe mu cyumweru niko twabikoraga imwe mu cyumweru imwe mu kwezi imwe mu minsi ngahe ati rero birasaba ko dukora amavideo noneho menshi bisaba ko dukora amavideo menshi kugira ngo abantu tubahe amasomo menshi nibwo rero yahise angurira kamera anshakira n'umuntu mfatira amashusho tutangira noneho gukoresha kamera ngira ngo mwarabibonye ko hari amashusho yagiye noneho uko yasaga mbere hari ibyagiye bihinduka nuko byagenze kuri uwo munsi wa Food TV ifitiye kamera yacu n'umuntu ufata amashusho igikoni nacyo mubona ko hari impinduka zabayeho hari aho twatangiye dukoresha ipano yashaje wati ukabona ntisa neza muri video ariko akambwira ati none se turi kugaragaza ubuzima bwacu nyine nk'umuryango umuryango ntabwo abantu bose bakoresha amapanu mashyashya yikoreshe niyiboneka nshyashya tuzayikora panu nshyashya turayigura amasorori igikoni ubona ko hari akayetajeri umuntu ashyiramo ibintu ntabwo hakigaragara ntabi nk'uko abantu bajya bavuga ngo kosa video ngo ukorera ngo muri geto ngo urebe ahantu nk'ugukorera akambwira ati nta kibazo kibarere yes rero Hot 250 TV dufite igikoni cyo mu rugo nyine dufite kamera ifata amashusho turabafite mwebwe abantu bageze mu 300,000 turizera ko na miliyoni tuzayigeraho dufashijwemo namwe kuko twebwe ntabwo twabyishoboza dufashijwemo namwe turizera ko na ya miliyoni tuzayigeraho bakaduha na cya gihembo cy'umuntu wacuje miliyoni aho rero hari ukunyura muri rusange
muri make uburyo Hot 250 yakoze kugeza ubu ngo ufite ishusho y'uburyo yagiye kura. Twifuza ko ibiganiro dukora noneho twakongeramo n'ibiganiro byo kwegera abandi bateka. Mujya mubona nk'iyo ugiye muri karitsiye y'abantu b'abahazwi, uhariya ngo ni kubira hangwa, hano ngo ni ku musigati, hano ngo ni ku nyama, aho hantu tukegera abo bantu nabo bakora ibyo bintu, nabo tugatekana nabo, nukabona uburyo wabikora. Icyo cyifuzo turagifite, hari ibisabwa, turacyari kuyuzuza mu minsi iri imbere, muzajya mubona n'ibyo biganiro. N'abashaka ko dutekana bari kuri Hot 250 TV, nimero zacu ziba ziriho, mushobora kutwandikira namwe tukabagana, mukatwereka koko ese ibyo mwize mubishyira muri bikorwa. Ese nta funguro ufite ushaka gusangiza abantu bakurikira Hot 250 tukabagiraho namwe, nibyo byifuzo twumva dufite kugira ngo twagure ya Hot 250 koko igere ku bantu bose. Njya mbibona nk'iyo navuye mu rugo, akenshi mba nibereye mu rugo, ibiganiro byinshi ndabikorera mu rugo. Iyo mvuye mu rugo ngiye nk'ahantu nibwo mbona uburyo mudufata, nibwo mbona uburyo mufata Hot 250 yinkora ku mutima pe. Naba ndi muri bisi ntabwo mbura abantu nibura babiri duhurira muri bisi, Isabelle turakuzi, Hot 250 twigishije guteka, nagira nko kuri banke wakwigishije gukora keke, ubu nsinye rya keke ntikoreye umukati, naba nagiye no ku ishuri, naba nagiye ahantu hose, iyo mvuye mu rugo niko mbona agaciro muha Hot 250 kandi ndabishimira cyane. Hari abatwandikira muri komenti mudushimira, nuko nawe turabashimiye. Hari abanyura kuri telefone bakatwandikira kuri WhatsApp, nukuri namwe mu bihere bw'umugisha. By'umwihariko nukuri abantu muri mu Rwanda, nimwe mudukurikira muri benshi, ndabashimiye cyane. Abantu bari mu Burundi murakurikira, abo bari mu Rwanda ndabashimiye cyane. Abarundi muradukunda, umunsi umwe nibinkundira numva ko nzaza rwose tugakora umuhuro mu Burundi, tugasangira mu mafunguro twitekeye kandi bizakunda. Ndabyizeye kuko buriya icya mbere ni ukwemera ku kintu gishoboka, ubundi ubushobozi bugenda buza kandi ibi nabyo bigakunda. Abantu bari muri Uganda namwe muturi bamukurikira bo mu Burundi ndabashimiye cyane, abari muri Kenya, abari mu bihugu bitandukanye, Zambia, Mozambique, Togo, Cameroon, bihugu bya Afurika, Tanzania, abari muri Congo muratureba muri benshi ndabibona. Abari muri Amerika namwe mukurikiraho, muri mu mbare munini ngira mu bantu batureba, abari muri Amerika, abari muri Europe no muri Asia, nukuri muri abantu b'agaciro cyane, muri abantu b'agaciro cyane. Mukomeze mujye musangiza abandi ibiganiro namwe byabashimishije, buri iyo ufashe ikiganiro ukakireba ukakererana nyine urakerera niho bigumana, ariko iyo usikora share. Hari umuntu ujya ubimbwira uri muri Zambia witwa Seti, ati ibiganiro muri Zambia hose mba numva babireba, ati umuntu wese tuziranye muri Zambia n'abari mu Rwanda mpita mbaringi kugira ngo nabo barebe isomo, ati kuko rwose turi umubyeyi twubaha wadukoreye ibintu byinshi cyane. Nawe rero nureba ibiganiro ukabona ikiganiro uragikunze, ntukabyihererane, ujye ukora share. Hasi haba hari ahantu handitse share, jya ukoraho wisangize kuri Facebook, kuri WhatsApp cyangwa se n'izindi social media ukoresha, nukuri biranezeza cyane. Nashimira kandi abantu twagiye tugirana imikoranire mu buryo butandukanye, hari amadivati cyangwa se hari abantu nagiye namamariza mu buryo butandukanye, kuba bavuga bati Hot 250 reka tuyitemo tuze twamaze ibikorwa byacu, ni uko babona ko ifite abantu beza bababera bakiriye. Ndabashimiye cyane abantu bagiye banyura hano, harimo Salama muri Angel Boutique, ubwo abantu bakunda kwitaho ku ruhu, amavuta y'uruhu, kwita ku ruhu n'ibindi, mwagiye mumugana. Nkashimira kandi kuri ubu twari turi kumwe na Blue Sky School, ni ishuri ryo mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rugarika, bari Katigese, ishuri ryiza cyane. Ku bantu batuye muri ako gace mwazana abana muri Blue Sky School, njyanyira cyahari. Nkashimira cyane kandi Mukabonani Alphonsine yagiye abagezaho product zitandukanye zita ku ruhu n'umubiri muri rusange. Nkashimira amye na online market yagiye atugezaho ibintu bitandukanye byanye n'igikoni, ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho by'isuku n'ibindi bitandukanye. Nkashimira ndetse Grace umufasha, nawe ari kutwitaho muri iyi minsi ku bijyanye n'uruhu, umusatsi n'umubiri muri rusange. Nashimira abandi bafatanyabikorwa mwagiye mubona
Clean Well Rwanda, tubabwira kuri DDoS, tubabwira kuri isabune ya furaha n'ibirungo bitandukanye, nabo turabashimiye. Abandi twagiye dukorana harimo Rainbow Health Food, mwariko Sam wihanganye, nawe murabuze mu biganiro yagiye aduha kuri Hot 250 TV bijyanye n'ubuzima no kwiyitaho. Tugashimira abantu bose n'ukuri babuze bati icyizere, Hot 250 TV turakigufitiye, reka tubigenze gutya na gutya. Ndabashimiye, nashimira abantu bagiye banyura kuri Hot 250 TV, mwagiye mwumva ko hari amajwi yagiye anyura mu biganiro, harimo Diane yakiteka tugezagaho ibiganiro by'ubuzima, harimo Nzayikorera Mirere igeze kudufatiraho amashusho akajya atambutsa n'ibiganiro bitandukanye, harimo kandi Emmanuel Niringiye Umukiza yafashe amashusho, ni nawe Kaboji Pro yafashe amashusho akatugezaho n'ibiganiro. Muri ibi bihe twari turi kumwe na Willy Ishimwe, nawe turamushimira cyane kubwo uruhare yatanze kuri Hot 250 TV mu gufata amashusho ndetse no kuduha ibiganiro bitandukanye. Mwese mwese ni ukuri turabashimiye cyane, abantu bagize ikintu bakora cya Hot 250 TV, ku bantu mwagiye muduha ibiganiro. Turashimira Nutritionist Leya ufite ino kabine ya Nutrimed Plus, utwigisha ibintu bijyanye n'imirire n'uburyo twakwitaho, twakwita ku bana n'ibindi bitandukanye. Nashimira cyane mwese muri rusange. Hot 250 TV rero ntabwo yicaye, turacyakomeza ibiganiro. Bashaka kanya kugira ngo mbashimire kubwo kuzuza abasubscribers 300, kandi intego ni uko ubu ngubu noneho tugiye kuzuza 1000. Iyo tuvuye kuri 300 tujya kuri 400, ubu noneho tugiye kujya kuri 301, 310, 350, tugere kuri 400. No kuri 400 zongera ngaruke, mbabwiye nti bya bintu twabigezeho. 500, 600, kugeza kuri miliyoni. Ndetse tunakomeza. Mu by'ukuri rero ikintu noneho nabasaba cya mbere, mbabona mureba ibiganiro byacu mutakoze subscribe, mufite pourcentage ijya kuba nyinshi yo kureba video ukikomereza udakanze subscribe. Buriya kuba udakoze subscribe mpita nibaza, nshobora kuba ibyo ni ibyo yifuza ntarabitanga. Wowe utwandikire muri comment wifuza ko twaguha iki kugira ngo ukore subscribe. Kuko gukora subscribe ni ibintu bitagutwara umwanya, ni ibintu bitagutwara amafaranga, ni nakugabuto ko hasi ukandaho ugahita ubona ko wakoze subscribe. Kandi akamaro ko gukora subscribe ni uko ubaje mu muryango mugari wa Hot 250 TV. Bityo rero video nshyizeho, iyo nshyizeho uburi mu bambere nyihaye, uyibona nk'uko ubona notification za message, uhita ubona ko na postings. Ushobora kureba notification ukavuga ino video ndeinterese kuba nayireba, ukayireba cyangwa se ukaza kuyireba nyuma yaho. Niyo mpamvu rero mba nsaba ko mwakora subscribe kugira ngo mube muri ba bantu banjye, video ntizikubagereho nyuma y'abandi, zijye zibagereho mbere y'abandi. Iyo wakoze subscribe rero ugakara no kunzogera, uba uri umwe mu bantu babona video bwa mbere. Nizere ko mugiye kubikora rero, mume muri comment ikintu mutuza ko twabategurira ubutaha. Ikindi nabasaba rero, niba nakoze video ukabona wenda uburyo nayikoze hari akantu kaburamo cyangwa se hari ako nibagiwemo, kitwandikira muri comment. Wivuga ngo ibintu wakoze ni amafuti, nta muntu uvanga umuneke na pome, karikarika. Twandikire tubwire uti niba uri inzobere muri ibyo bintu, twandikire tubwire uti ntabwo umuneke na pome bigendana muri shi, impamvu ni iyi ngiyi, tubisobanukire ku butane tuzabikora. Kuko ibyinshi buriya ntegura ndabitekereza, zanamo creativity, abitekereza abikora nabona bikunze. Ubwo rero namwe muri comment mujye mutwandikira commentaire zubaka. Niba ushaka kuvuga uti kare, nta muntu utekesha, nta muntu unombesha igitoki umutozo, ako anombesha iki? Yego, bitwereke ko ntawe ubikora, ariko noneho wongere utubwire uti umuntu yakoresha iki ngiki. Ubutaha wasomye comment ni kabigenze cyangwa se nanjye utanabikora, ariko mu gihe ibikoresho bihari dufite hano mu rugo, niba mfite umutozo nkabunombesha igitoki nkabona kibaye neza uko nyishaka. Yego, nuko rero nicyo mbisabiye, comment muduhe comment zifite ubutumwa zitanga,
hanyuma mushishikarize abantu kureba ibiganiro byacu. Ikindi mutubwire icyo mwifuza ko twabategurira, kuko nimwe bacu mudahari twe twa turi gukora iki, twabatumara iki. Muduhe courage iyo murebye video, iyo mure ikiza y'ibiganiro mukabireba, bimpa courage iyo biganiro nkabona ko ari byo bukunda, akaba ari byo kiramo imbaraga cyane. Ubwo rero umunsi muzasanga hari ibiganiro bigenda biza ukabona byenda gusa, nuko mubona ko ari byo mukunze. Ubwo rero nahanye kugira ngo mutubwire ngo bigenze dute. Ndabashimiye cyane. Muri rusange nifuza ko hari umunsi nzategura tugahura tukamenyana, ko tuziranye. Ntabwo tuziranye amaso ku maso keretse nk'abantu bamwe na bamwe tugenda duhura, ariko nifuza ko rwose se bundi noneho tuzagiye stade yakira abantu bangahe. Nta stade twabona dukwiriyemo 300,000. Ntayo ku isi ndumva ari ntayo yakira 300,000 ntayo. Ariko hari igihe tuzabipanga, turabahagararira abandi cyangwa se abasha kuboneka, n'uwe twese ntabwo twabonekera rimwe, tubipange duhure dusangire tuganire twungurane ibitekerezo tunamenyane. Nicyo cyifuzo cyanjye mfite. Nawe niba ubyifuza nubwo nawe uratwandikira muri comment, tubisengere kuko Imana niyo byose. Imana niyo iduha kuba twakora bikagenda, itabishaka ntabwo twakora ngo bigende, uretse ko ni Imana nziza ntabwo yakwanga ko dukora. Igihe rero wakuyemo kugakora, Imana iragushyigikira, izadufasheho n'ibindi bizagende neza cyane. Ni byinshi navuga. Umugabo niwe uri gushotinga iki kiganiro, niwe namubazaga ngo none se nkore iminota ingahe. Ibyo ushaka reka ndakira ahangaha. Rero ibyo nashaka by'umwihariko ndumva mbivuze, n'ibindi bizagenda biza nzagenda bibabwire kuko turi kumwe, ntabwo ngiye. Mwarakoze cyane gukunda Hotstuff TV, mwarakoze cyane kureba ibiganiro bya Hotstuff TV, mwarakoze cyane kuba mugejeje ku bantu 300,000. Muraba agaciro kuri njye. Imana ibahe umugisha. Bye.